mwabonye umunyamakuru wakubiswe na Samuel mu gikombe cy'isi kubera kutagira sport yamushose nk'ushota baro warabibonye ashota akajya atera imigeri umunyamakuru bakubita akagenda yibirindura akagira ngo ni baro yapfumutse kubera ko ntari fit ugomba kuba fit nka sport manager nk'ubu ngubu ngiye ndi fit fasha mbere iki nk'akantu ibi byose nabikuya mwari mubizi let's super buretse but boy urabire oya waramwe kigagi biwabikora Ugomba kuba uri fit. Urabireba. Ku buryo ibi byose ni keti fitness. Ugomba kuba uri aho ukaba ufite umubiri umeze neza. Kare wagiye ku cyuma nkayangira ngo urakigwaho. Ariko mbona. Urasa n'uwabonye muso. Wowe uri umuhamya wo kuba hano. Ubwo rero ibyo mbwira abana ngo bagane siporo. Si uvuga ngo ndababwira ibyo ntagira gute. Udakora. Nawe uri umuhamya wo kubihamya. Aha ngaha nshatse aka kanya na teri nka 20 z'agatoki kamwe. Sawa. Bavandimwe abanyamakuru mwateraniye hano. Uyu munsi nabararitse ku gikorwa cyo kuza gufungura cyangwa se kuronshinga mu ndimi z'amahanga nk'uko bivuga iyi gym ya mbere mu Rwanda yitwa Kate Fitness iherereye hano ku Gisiment. Njyewe rero ndi umufatanyabikorwa cyangwa se ndi brand ambassador, yuri brand ambassador burya uri part muri business. Ubwo rero ndashimira mbere ya byose ntarajya ntatangira ntarinjira mu kiganiro nyakuri kubaha ikaze. Ndashimira nyirayo uri aha ngaha mureba uruhande rwanjye wantekereje akavuga ngo mbe brand ambassador wayo dukorane kuko yabonye ko ndi super rero narababwiye ngo mu busitari cyangwa se mu byamamare ubishyize nko mu rwego rwa force ni general Fred Marshall na Marshall kuko super manager bararenze abandi basitari bose nta wundi musitari uzarengaho ni ukuvuga ngo iyo ugiye rero mu bindi ubwo nari nshatse kuza twara mu bundi buryo kugira ngo umuntu ajye avuga izina rya super manager mujye mwumva agaciro karyo ni ukuvuga Fred Marshall mu gisirikare ubarenze general Marshall wabayeho ku isi yari umwe wenyine Fidel Castro muri Cuba ubwo rero mu buryo bw'ubusitari ni super manager niwe uriho wenyine. Ndashimira rero nk'uko mubizi nsanga nkora n'andi makampani akomeye murabizi njya namamaza amatora Dodoma babandi bagira amatora zikunzwe bari ku isi yose no muri Afurika nibo bayoboye bagira amatora nziza baryamira. Ubu rero wabibonye ko n'abandi bayoboye mu by'ubuzima buriya ubukungu bwa mbere ni ubuzima baravuga ngo first wealth is health ngo ubukungu bwa mbere ni ubuzima ntushobora kugira amamodoka ngo ugire amafaranga ugire icyo ariko udafite ubuzima bwiza ntacyo biba bimaze. Ubuzima bwiza rero uyu mugabo yatekereje abanyarwanda ikintu gikomeye aravuga ngo reka tekereze ko buri munyarwanda yagira ubuzima bwiza none azana n'igikoresho atari bya bindi bya fogeri bya bindi urabizi hari ibikoresho umuntu azana ejo kabukiriho kikaba kiracitse ahubwo kikagutera ingaruka z'uburwayi cyangwa se kikagukomeretsa ugasanga kwivuza noneho nabyo bibaye kandi kikugize ikimuga. Mwabibonye mwagenzemo ahangaha mwabibonye iyi niyo ya mbere mwabonye nk'ibikoresho biri hariya ndibaza ko nababwiye ngo gym zose ziri mu Rwanda mujye muzitutu gym ariko gym nimwe ni Kate Fitness kuko mwabibonye mwese ibikorwa birivugira ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo ni amagambo. Ndagushimira rero wa mugabo we mu by'ukuri kuba warantekereje watekereje neza nanjye ndakwizeza ko urimo urarebwa n'abanyarwanda urimo urarebwa n'isi yose mujya mubona ko n'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika ni umwe mu bantu bakunda siporo ashyigikira siporo akunda siporo mujya mubona ko ajya yifatanya n'abanyarwanda agakora siporo nabo biriya ni ibigaragaza ngo umubiri nibwo mbese ikintu cyitwa ubugingo nicyo kintu cya mbere navuga ngo nicyo gishoro first capital is health. Ubwo rero ndabashimira turi hano ku Gisiment ibisigaye muramwibariza ibibazo banyamakuru mbahaye ikaze ubu dufunguye ku mugaragaro press conference mushobora kuganira na nyirigima ahangaha mukamubaza amazina mukamubaza impamvu yatekereje ibikorwa mukamubaza byose icyo mushaka abanyamakuru mugira ibibazo byinshi nibyo ntazijya murakoze cyane tutangira wibwira abadukurikiranye hanyuma katugana impamvu wo kibahisemo super manager ushobora gusufata kugira murakoze cyane nitwa Kabajite Honeste. Impamvu ya mbere yo gutekereza gushora muri siporo ni nyuma yo kubona ko indwara zihitana abantu benshi ku isi ziterwa ari uburwayi butandura kandi umuti w'izo ndwara umuti wa mbere ari siporo. Usanga rero yaba ari inzira nziza yo gushoramo imari kugira ngo mfashe kandi nanjye nifashe shore muri siporo abanyarwanda tugire ubuzima bwiza buzira izo ndwara ariko ntange nunguke niho igitekerezo cyaturutse murakoze. Utekereza super manager utekereza super manager icya mbere super manager ni umuntu ushyigikira gahunda zose z'igihugu agashyigikirwa n'urubyiruko rwinshi kandi nawe ni umujeni nabonye rero kuba ari we nakwifashisha nabyungukiramo cyane ko ari umuntu wumva ufite discipline uzi gukorana n'abantu kandi natwe nibo dukeneye muri kinyejana dukeneye abantu
bavuga ibintu bakora kandi nabo akunda siporo mwabibonye ko ari umujene gukoresha umuntu rero mu kintu akunda kandi natwe twese turimo generation zimwe hari icyizere ko tuzagera ku bijyanye n'amafaranga ntabwo nzi cy'amafaranga uvuze bamuhaye anga kwahenze ibyo biciro ibintu byanye n'amafaranga icyambere no gukunda umurimo ikindi yukunze umurimo amafaranga abone Okay bose wagiye muri gym zitandukanye urazenguruka mbere kugira n'icyo gitekerezo hari gap wagiwana mu yandi ma gym umwe hari ko wazanye muri gym ku buryo uvuga uti mfite ikintu gicye cyiza mfite kurenza andi ma gym wagiye ujyamo waratira abantu niki murakoze cyane abantu bose bashoboye muri gym ndabashimira abantu batekereje ku bintu byungwa kandi bifitiye akamaro igihugu cyacu twese tugomba gufatanya mu bice bitandukanye icyo gihe navuga nk'itandukaniro nazanye nuko nafasha abatoza bashoboye babyize babyiga mu ishuri babigiramo uburambe ku buryo ushobora kuvuga uti umuntu uje muri siporo ariwunguka kuko ari kwigishwa n'umuntu bize gukora ibyo ashaka cya kabiri ni ugukoresha imashini zishoboye ku buryo nk'uko mwazibonye zirahagije ndetse tuzagenda twongeramo n'izindi twagure ku buryo udasanga abantu babyiganira ku mashini imwe cyangwa ngo bakoresha imashini itaragenewe ikigomba gukora icyo rero navuga twe tunaseringa cyane mwabonye ko ndakana agace gakunda ubusanzwe kazwiho ko kabamo utubari twinshi n'ibindi icyo kumva ubwo rero akarusho kandi karimo nuko navuze ni reka nshyirike ikintu tujyanirane na haba na gahunda z'igihugu zirimo nka tumweresi aho kugira ngo umuntu ajya ata umwanya munini mu tubari ajye abanza navuga ati hano hafi ariko ari gym abanza acemo naza no kuba yakeneye kunywa agacupa ariko kanywe yamaze kuba afite ubuzima bwiza ikindi twavuga ni uko icyo twarusha yenda abandi twiteguye gutanga serivisi nziza niba mwasuye inyuma mwabonye aho dushobora guhindurira imyenda gukaraba ku buryo twabikoze ku buryo umuntu ashobora kuza agakora mu gitondo agahita ajya mu kazi gukingura ikindi gihe gukingura igihe kirekire tuzajya dutangira saa kumi n'imwe dufunge saa sita kuko ngo n'umuntu ushobora kujya mu kazi gatangira saa tatu yaza agakora siporo akirirwa umunsi wameze neza kandi akaba yakaraba ari ahantu hisanzuye hasa neza ikindi ni uko abantu benshi mu isoko bakunda kugira isuku kandi n'ubundi nicyo dushaka guseringa ku buryo umuntu uzajya uva hano ashobora gutererwa ipasi ashobora guhindura imyenda ye ashobora ku buryo yajya mu kazi ameze nk'uturutse mu rugo twumva rero icyo dushaka gushyiramo imbaraga cyane nagerageje gutembera muri gym kimwe na bagenzi banjye harimo icyuma nasanze kigura miliyoni esheshatu ari kimwe kandi ibyo byuma bikaba birimo hano birenze bitatu urebye hano harimo amafaranga menshi pe ntabwo bijyana n'uko kuhigondera byabigoye guhenda kw'ibyuma cyangwa n'ikindi iyo ukoze ishoramari icya mbere nyine kugira ngo witwe ko wakoze ishoramari ni uko washyizemo amafaranga kugira ngo ubashe gukora ariko nanone guhenda kw'inyubako cyangwa guhenda kw'ibikoresho ntabwo bijyana no guhenda ibiciro kuko tuba twifuza gutanga serivisi ku bantu benshi batandukanye ntabwo ibiciro ari ibiciro bihenze kuko tuba duteganya ko ibintu tuzakora igihe kirekire inyungu ntituyitegereje nonaha cyane tuyitegereje mu gihe kizaza uyu munsi turi muri poromosiyo ariko bazatugana tuzajya tubaha ibiciro byiza ariko guhera uyu munsi muri uku kwezi bazatangira ku kwezi kwa abonoma igihe cy'ukwezi wajya ibihumbi mirongo itanu na bitanu ku kwezi urumva ni amafaranga make rwose umuntu wese yashobora ubwo hamwe na komenti n'ibyo abakiriya bazatugirira twiteguye gufungura ikiganiro icyo se abakiriya bazadusaba nicyo tuzasubiza kandi natwe bita tujyanye mu bihombo super manager murakorana igihe kingana iki dusanzwe tumenyereye ko akorana n'abantu agasinya imyaka ibiri umwaka umwe mwebwe mwemerewe igihe kingana nigeze kubikomozaho super manager ni mutoya ni umujene natwe ntatari batoya mu myaka ni ukuvuga ngo turi mu kigero kimwe dufite igihe kirekire cyo gukorana ariko ikirenze icyo hari n'uwigeze kumbaza ku cy'amafaranga ikirenze aho ni inshuti nk'ibi ngibi ni umushinga nakwita ko nawe ari uwe kandi iterambere rye ni ryo ryacu ubwo rero dufite igihe kirekire cyo gukorana nawe super manager abantu bakibaza ngo
uzaza gukora mu sport kugira ngo abantu bagukunda baze kumva ko wenda umuntu zawe zanazajya kubona eh nibyo koko nibyo koko nkuko bivuze nzajya nzanga gukora sport umuntu wese w'umufana wanje nabifuza kumbona kuko hari abantu benshi nkuko bivuze bajya bashaka guhura nanjye bakambira bati turashaka kugutumira dusangire ubu rero hangaha rwose navuga ko niho hantu bazajya bambona kuri office yanjye ushaka kuvuga ati ndashagura na sport manager azajya zano mu gisimenti aha ngaha wahabonye hari ubone cyapa kiri cyanditseho Keti Plaza imbere Bahamas uhito uhabo niho icyo cyapa kiraranga iyi fitness aho yitwa Keti Fitness iyi gym rero nuyigeramo ukavuga uti sport manager rwose nzajya mba mpari igihe cyose navuga ko ni nka office yanjye nkuko abikubwiye nanjye ndi umujyambere kandi ndifuza yuko ubuzima bwa mbere na ku iterambere rya mbere ari kubanza kugira ubuzima ubwo rero ngomba kubanza kubaka ubuzima kandi nkabwubakira muri Keti Fitness Center wari usanzwe ukunda sport se nangu giye kuziga uzihate kubera kihari oya uri umuhamya wo kubihamira umunyamakuru mwese murabiza mujya mubona iyo bankoresha ibiganiro ntera mapusha sanswe ndi numwagenti wa sport murabizi kwara abakinnyi hanze b'umupira ubwo rero urumva sport nubundi n'ubuzima bwanje ndanashimira Theoneste watekereje kuvuga ngo reka ntekereze sport manager kuko nubundi yaravuze ati umustari umusportifu mbere ya bose ninde hazi izina ryanje ubwo rero ni ukuvuga ngo na mata yabyaye iki ubwo twitege na umusportifu mu hano rero aba sportifu bose abakinnyi bamazina kuzikora abakinnyi bose bakomeye nabashaka kugira ngo bako mu byukuri tutavuza ari uburyo bwo ku urano hari ibintu byateye ku ma YouTube abantu bajya bavuga ngo ubuntu batwika ngo ibyo byuma birahari byo maringushye byo cyangwa byo kuvuga ibi hari ko bitagize gute bidahari mwazengurutse hamwese mwabanyamakuru mwazengurutse mwabonye ibyuma birima mwabonye nkuko yarabivuze abantu bafite amajimu simvuga ngo ntacyo bafashije abanyarwanda ariko iyi gimu iri ku rundi rwego murabo kubihamya mwabinya oya igimiri kuri oya nimwe oya igimiri ku rundi rwego Patrick nawe wabibonye iyi nindi revu urumva ibi rero no kuvuga ngo icyambere bafite ibintu biri genuine mu cyongereza ni ikintu kiba gifite ireme urumva ushobora kuguza telefone ushobora kugura telefone y'inshinwa undi akagenda akaza na telefone wende muri Vietnam uzarepe telefone zakozwe na Vietnam buriya Vietnam bakora telefone ariko bakora bakunda gusohora gake cyane vajwe n'inyeye nuko ngo niyo wayiteruka kubita hasi usanga ikidunda ariko insinura amena ni ukuvuga ngo ufite ibintu bidafite garanti rero iki nako ibi bintu biraha bifite garanti mwabibonye mwabonye ibyuma buri kintu cyose ni gishya twazengurutsemo mumfata amavideo nkora mwabibonye namwe mwabibonye tugiye na hariya mu bwiherero ni ukuvuga ngo ushatse wanaza ugiye nko ku kazi ukazana imyenda ugashyira mu modoka yawe ukaza ukagera hano wambaye outfits za sport sibyo sport equipment ukinjiramo ukabanza ugakora warangiza ukajya hariya mu ntuza muri dushe ugahindura imyenda warangiza ukajya ku kazi usohoka n'isuti yawe ujya mu kazi unarefreshi ndumva umuyaga ari muzima ubwo rero amagima ameze nk'ayo wayabona hano mu Rwanda ubwo rero umuyobozi muherereye hehe adresi zanyu kugira ngo umuntu wese wifuza kuhagera bavugishe se mukoresha social media social media turazikoresha duhereye hano ku gisimenti inyubako ya Keti Plaza ubu iyo uturutse mu marembo ugiye kujya kuri stade umanuka umuhanda agahanda ka kabiri k'amabuye uhita ubona inyubako ya Keti Plaza uciye kuri feruje ituruka Prince House ugana nko ku Gishushu cyangwa aho abantu bakunda kwita ku Gisimenti cyangwa kwa Rando ni mu cyapa cya mbere cya taxi uhita ubona ahantu handitse inyubako ya Keti Plaza so dufite access ku mihanda ibiri ushobora gukoresha umuhanda wa ruguru w'amabuye cyangwa ugakoresha umuhanda wa kaburimbo kandi hose hari parikingi social media Instagram ni ukuvuga ngo birahari dufite n'ababishinzwe turaza kubahuza nabo bahe izo contact kandi nabo bakurikirane niho isi igeze abantu bagomba gukoresha ziriya mbuga nkoranyambaga ni ngombwa ari aba X yaba Instagram yaba Facebook yaba n'izindi zose mushobora gukoresha uba mu myidagaduro ubana nabo kenshi ninde muntu wagira inama w'icyamamara kubote iyo nkurebye mbona ukeneye kuza gukorera muri Keti Fitness ngenda mubwira babiri njyewe uvuga umwe abandi babiri urebye tuvugisha ukuri navuze ngo ikintu cya mbere ubuzima nibwo bukungu bwa mbere iyo slogan nawe uyitware first wellness is health ubukungu bwa mbere ni iki ndavuga nk'uyu mwana nigishaga ishuri muri umuna wanjye Bruce Melody
urabona ko yaramaze ageze ku rwego rwiza ejo mujya akoranye na Shaggy ariko aracyafite umubiri urabona ko ateye ikintu yishakiye ubwo ngo ya ariko kubyibuha sibi bari kushobora kubyibuha uteye neza wumutse ariko iyi keti fitness byose zahita bitunganye aze none nabandi nabafana be aribo banje kuko n'umwana wanje ni murumuna wanje nabafana eh bose baze tujye duhurira muri Keti Fitness ariko ubwo ngubwo ndabasaba ko namwe mumfasha kuko ni mwe abanyamakuru mumubwire muti super manager yakwemereye abonom ndamuhamagara nako ariko wazanye telefone hariya eh aze umva mumubwire baze muri Keti Fitness na manager wakemera abonom Manager, muri Amerika bakuyeho Saddam Hussein mu 2004 nuko bari bameze kuburyo umwana gushyiraho icyuma cyangwa city babandi ntuza counter terrorism umwana kuburyo gushyiraho icyuma ureba ubona muyo cyamera ko yare Keti Fitness gukoresha buri kimwe cyose none se ubu ngubwo urashaka kumbwira ko ibi ntabwo byizanye rega ibintu byose yuma umva Jackie yaravuze narabibabwiye wa muherwe w'umushinwa ngo nothing is free you must pay the price niba ushaka umubiri mwiza nabyo ugomba kubipengera we kubyishyurira you must pay the nothing is free ntacyo busa kibaho siko jya kima yavuze eh ubwo rero nagira ngo mbwire usibye nabo narimvuze kuko ndabizi nimo mwashaka kumva ariko hari n'ifite byiri nshaka kugira ngo umfashe nziza hano ariko nibaze bagane Keti Fitness nabandi ubwo ngubwo nawe hanyuma ikindi nagira ngo mbabwire nasabaga ko watanga inomero hanyuma uri ya mushinzwe gukora Instagram cyangwa se gukora social media za Keti Fitness nawe akaza kuza akagira icyo avuga cyangwa se agatangira no kubikora ku buryo bwihuta umuntu azajya abashaka kuko hari abantu bari burayi badukurikira hari abari muri Amerika hari abari muri Aziya nabo bastari bari umuntu wanjye nabakuru wanjye ari na ntuzo nako tuba ducishemo yereka show bize burya iryo yereka ubundi mfura ziraganira ako na cyita wamuhamagara akaza gukora ubundi ubundi guhera kera umuco wacu mfura zirategeze kaganira nagira ngo ubahe nomero rero ya murakoze cyane turaza kumubwira nawe yoze abaso ababwirizo ariko amugani gatoya urumva ikintu super manager yarakomojeho n'abantu baba bari burayi social media cyangwa se isi digitale n'umuntu ushobora gukora siporo ari online tujya tubibona birashoboka nabyo ya murakoze cyane ibyo nabyo turi kubitegura vuba aha turashaka kugura smart board ingana nawe ya rukuta rungana kuriya ku buryo ushobora no kujya uvuga ati jyewe mfite wa social media muhamagara zifite umutoza wanjye ukomeye nzi w'umunyamerika cyangwa w'umunyaburayi ushobora gushaka online ukaba waza ugapurayinga ibyo atoza ukaba wanabyikoresha nawe ukamukurikira kuri iyo smart board ukaba wareba nimba hari ukunze w'umunyamerika w'umutoza wafunze ukadownloadinga kuri chanoze yanyuza ibye ukaba wamukurikira utanagombeye undi mutozi icyo nacyo turagiteganya vuba aha nta meza rirashira tutaragikora hanyuma kugira ngo komojeho bya nimero ni 0782 3313 2029 ko abantu benshi bashaka kugira ngo bamenye address y'umuntu y'iki gihe physical contact ni telefone nta kindi ubwo rero hagati aho ngaho icyo nagira ngo mbabwire namwe nimukore siporo nk'abanyamakuru mwabonye umunyamakuru wakubiswe na Samuel mu gikombe cy'isi kubera kutagira siporo yamushose nk'ushota baro warabibonye ashota akajya atera imigeri umunyamakuru bakubita akagenda yibirindura akagira ngo ni baro yapfumutse kubera ko ntari fit ugomba kuba fit nka super manager nk'ubu ngubu ngiye ndi fit mfasha mbere iki nk'akantu ibi byose nabikuya mwari mubizi buretse super buretse bad boy murabire oya cyangwa waramweye ikigage ibi wabikora ugomba kuba uri fit urabireba ku buryo ibi byose ni Keti Fitness ugomba kuba uri aho ukaba ufite umubiri umeze neza kare wagiye ku cyuma nkayangira ngo urakigwaho ariko mbona urasa n'uwabonye muso wowe uri umuhamya wo kuba hano ubwo rero ibyo mbwira abana ngo bagane siporo si uvuga ngo ndababwira ibyo ntagira gute nawe uri umuhamya wo kubihamya aha ngaha nshatse aka kanya nateri nka 20 z'agatoki kamwe ubwo rero ufungura siporo ni ubuzima nababwiye ngo mujye murebera kuri izi excellence umukuru w'igihugu cyacu
afata umwanya nubwo afite inshingano nyinshi zikomeye ariko akavuga ati uyu munsi ndajya muri sport n'abanyarwanda cyane ikimenyetso kikwereka ngo sport ni ubuzima no mukuru y'igihugu bwajya muri sport umuntu utajya muri sport arashaka iki wabyumvishije niyo mpamvu nk'abari abasaza bakera bo mu byaro urumva cyo ngo nanisikiye ndugu yangu nk'abari abasaza bakera bo mu byaro iwacu ngiyo usanga ageze imyaka nk'ubufite data gakumba afite imyaka 93 uzimpamvu kuri yakuragira inka agenda agaruka yongera kama yongera agira rero ni sport ubwayo none uri umuntu mu mujyi wa Gera ugasanga iriya nayo ni imbabayira urabyumva urabyumvaye none abantu bo mu mujyi kubera ko urava ku mirimo ugende mu modoka ugende uryame uve ubyuke ongera ugisubira mu modoka ujya ku mirimo ugasanga ni indwara niho ziva niyo mpamvu uyu mugabo yavuze ati indwara muri iyi minsi zirimo ziriyongera ariko mu byukuri biterwa no kugitagira iki kudakora siporo ugasanga amaraso mu mubiri ari izinze imitsi ntikora ubwo rero Keti Fitness nta kindi ishinzwe no gutuma abanyarwanda bagira ubuzima kuko ufite ubuzima nibwo ukora ibintu neza iyo ufite ubuzima nibwo ukora ibintu neza nimero twababonaho wazisubiramo kugira ngo fungura hano ni 0782 30 13 29 iyo ni yanjye personal ariko na wa mugabo naza kubabwira ibya social media aratanga inda iboneka hano cyane yego ubwo twavuga ngo warakoze guhitamo super manager no gutekereza abanyarwanda warakoze njyewe reka ngushimire ko wahisemo neza gutekereza abanyarwanda kugira ubuzima kuko buriya reka nkubwire urumva buriya umuntu umwe w'umunyabwenge witwaga Nelson Mandela aho ari perezida wa South Africa yaravuze ngo tuzabaho ku isi tuveho ariko umuntu wese azajya yibukirwa ku cyo yamariye sosiyete urumva ubure wari umuntu uzakira umugongo kubera igimu wakoze hari umuntu uzakira indwara kubera igimu wakoze ubwo rero you are very productive to society urakoze cyane ndabashimiye nabanye muri aba jeune hafi ya mwese muri sport uzatwishyuza hari icyo tuzabagenera ariko nakubwiye ko utazajya ushaka iby'ubusa nk'ikimuga abonoma ya siporo n'abajene ariko dufitemo abasore b'abanyamakuru bafite inda ntabwo uragenda nabashimiye kandi nshimire na super twemeza ko tuzakorana neza ariko buri ibi byose tubikesha igihugu cyiza tubikesha ubuyobozi bwiza iyo hari amahoro hari ibi byose ibyo rero murabizi urangaje igihugu cyacu imbere kandi yakomeje kumukomozaho his excellency kunda siporo ariko si n'ibyo gusa akunda icyiza byose cy'abanyarwanda ubu rero ni ukumushimira nawe cyane ibyo byose tugera kuba umutekano kandi dufite n'icyizere nk'urubyiruko ubu ibyo mvuga murabizi hazajya dukenera tugomba kuboneka dukore siporo rero ikinyarwanda ni urwacu nitwe rukeneye mu gihe kizaza ntabwo ruzakenera abasore batitimira cyangwa bakabasha gutuma ku basoza ubutumwa asante Nous avons vu les